that I left it to remind me, did to make me. Narindira nkareba ko uzabikora kandi niba uzanabikora neza. Uvuyemo sibyo, niba uvuyemo jya wemera ko hari abakurenze bakomeje sibyo. Ngaho nambwira umuntu wahageze utarukwiye kugerayo. Usarusha merci. Tuf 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 ndagufashe tuf tuf. Yes, reka ngusuhuze mwifurize amahoro n'ikaze. Kuri kamera zacu mwe habonye umukobwa mwiza cyane yitwa Linda Montez. Linda bites? Ni sawa. Bora komeye ariko. Cyane ndakomeye. Amakuru y'iminsi. Ni meza kabisa. Linda Montez ni umukobwa twamenye cyane mu irushanwa rya The Voice Africa Francophone yari yagiye yo muri 2019 so mwarigiyemo. Yeah. Nejo bundi twari bugende muri 2019 ariko haza xenophobia twita twatireka barabatireka tuzajyeyo muri 2020 mu kwa mbere. Yego. Ya nanone kandi wagiye mu buhanzi at Rwanda ugera sami? Aya nageze finals. Nageze finals. Wow. Ndetse ukakuririmba nka cyage uko nakubonyemo. Aha. Sasha kuririmba nyine ubwo iyo uririmbye ukabemeza hari igihe ubyuka nabi hari igihe ubyuka mu munsi hari igihe ubyuka ku buryo urumva iyo wabyukiye uburyo nyine ubukomagura iyo wabyukiye ibumoso nyine ubuhengamye ubuse no munsi wabyukiye ntabwo nabimenye ubudahengamye usimbizi pe ubu ndumva naza Linda ariko menya uri umutesi wapi ese bucura wapi ntabwo ndi bucura mbaye neza yesu uze nabe myenda siporo ukijya muri siporo wambaye neza duhe urugendo rwa The Voice Africa Francophone kugira ngo rirarushanwa urigemo byagenze bite kugira ngo rirarushanwa ndigemo para like mushtanje yarambwiye ngo na playing aho kuko nari nsanzwe nzirya rushanwa ndavuga ati hapi ntabwo ryagera mu Rwanda nyuma arambwira basi nyine reka mfate video noneho aba ari ubyohereza n'ibindi byose abijyemo kugira ngo ntazaregreta nimbona abandi bagiye arabikora like ndamureka amfata video ndirimba nakora n'aka presentation gato mu Gifaransa undi arabyohereza kwa cyenda baramamagara ubugeze muri Afurika y'Epfo cyane ageze rero wabyakiriwe te mbere yuko irushanwa ritangira ngezeyo nabanje kubona ibintu nyine biri nyine biteguye cyane nyine bifite ukuntu nyine bimeze like nk'ibintu biri international kwa ntago ntago nateganyaga ko nyine byaba bimeze kuriya cyangwa se ntabwo nateganyaga ko nyine nzabibona uko nabibonye narishimye kwa yego ntangira no kugira nyine n'ikintu cy'ubwoba kuko hari ahantu nibo baduhitiramo indirimbo so iyo baguhitiyemo indirimbo ukabona nyine indirimbo nyine ukumva nta gusa ari tipe indirimbo usanzwe uririmba birakubangamira cyane ngatangiza gutekereza ukuntu ugiye kuvamo iki ya urebye nagize feeling y'ibyishimo nanone ubwoba cyane feeling y'ibyishimo n'ubwoba cyane ukijya kuri stage bwa mbere mutangiye gukora performance barebe nyine impano zanyu byo byari bimeze bite ubwoba imbere y'imbaga nyamwinshi hari abantu benshi nagezeyo nta bwoba mfite kuko mbere yo kujya stage wabanza kugenda ukayiririmba ya ndirimbo baguhaye ukiri mu gihugu cyawe bakumva nawe warayize neza bagakata bakaguha timing nyine ugomba kuririmbamo njye nagize imana nagezeyo nararangije narabisetize kumwe nyine uririmba ikintu cyane uragera nyine ukakimetreza neza timing nyine nayikoze nakoze na cover version yanjye
tongera kujya nahandi nanone ukonje karembera aba trans ukajya no kuri stage wambaye inkweto ruze kuba wambaye ukitoza mugiye abajaji badahari ukaririmba hari abantu bakubwira ngo ya subiramo kuza ni gutya uracano niba kwemerera ucano niba kwangira ucaha bigenda gutya na gutya urumva so nagiye kugeraho nijoro ninjira aho twakoreraga mfite ubwoba cyane ariko ngezemo abajaji bajya kuri toilet abajaji bajya kuri toilet nyine ubwo nyine nguma backstage tu ngana n'umuntu wari like n'abantu bari bari aho ngaho bashinzwe nyine lighting n'iki dutera story barambwiye ngo ngazamuka stage nagiye kuzamuka stage numva banandambe bivuze ko batinda ngezeyo rero numva nyine ntabwo mfite usibye ko iyo utangiye nyine uka uri kubase none barahindukira ryari so nge nagize imana nyine ngitangira kuririmba babiri bahita bahindukira ubwo nyine bikurikiye sinzi nuko nabiririmbye sinakubwira ngo numvaga meze gute kuri stage nyine naririmbye gusa nyine umukoci umwe utarahindukira narambwira ati umva ngiye nabyumvaga ko indirimbo utayikunda ari nacyo cyatumye nahindukira yego nyine urebye n'akavideo narafasheho ariko nyine nawe nashakaga nyine nashakaga utarahindukiye ko utarahindukiye niwe wishakiraga nashakaga ariko ubwo nyine baranabimbaza ndanabivuze ariko nyine barabikase urumva babikuyemo baba bafite uburyo beditinga azumva byose umuntu avuga bakabikata tumva agahinda kakwisha narabivuze rero ubwo nyine ahita ambwira ngo yangu nagaruka utagize ahubwo nyine cyangwa utankomvinsinze ahubwo nyine indirimbo ntago wayikundaga nyine ntago wayishyizemo all the ya ntago wayifilinga ba surprise ukuntu umuntu ashobora kukumva indirimbo kumva ko indirimbo utayikunda Linda wagiye nanone uvuye muri Art Rwanda ubuhanzi ubona Art Rwanda hari icyo yakumarira cyangwa se hari icyo yagufashije kugira ngo we wajya muri The Voice Africa Francophone cyane hano mu Rwanda twaya tuvuga ngo ntabwo biratera imbere ntabwo natinya kuvuga ko biratera imbere usanga abana benshi bajya muri Art Rwanda ubuhanzi bavuga ko bidakorwa mu buryo buri professionnel usanga bamwe babashinjamo no gushyiramo ibyene wabo ukuntu ibyo ngibyo birimo cyane ya narabyumvise nabwiza ukuri ibyo ntago byigeze bamara canda Joshua na Sandrine ntago wabumvise umva Joshua uriya muhungu mana yanjye mu buzima agira amatiku imana inamba barakumbivuze agira amatiku cyane kandi kuvuga ngo niba avuyemo sibyo niba uvuyemo jya wemera ko hari abakurenze bakomeje sibyo ngaho nambwira umuntu wahageze utarukwiye kugerayo ubusa arusha merci nubwo merci avuga yicicikeye arusha merci niba murusha se kuki yagoye ndakaba kikomeza basimbiza ubwo wenda afite ukayivugaga ku stade duhari ngo tubirebe ariko turi kumwe nawe wari uhari hari ahantu iyo baza kuba bakurikiza ibyene byabo cyangwa abantu bazi ntago mba narageze aho nageze sibyo nta muntu n'umwe arunzi sinize are sinize kunyundo sinigeze mba muri bande runaka nta muntu n'umwe umustara hariya mu bajaji warunze sibyo ariko hari ahantu they were so fair ntago leta ikintu kirimo leta kikaba Imbuto foundation kikabamo ntuza ibintu bigiye like amanu agiye atandukanye urumva I tell you ntago cyazamo ibintu by'ibyene wabo n'ibiki sibyo they were so fair barebe kuri talent kuko urebye tugeze muri bootcamp nibwo nabibonye koko sibyo namvaga nyine baburana n'iki urumva wenda ahantu navuga hajemo ikibazo hari ukuntu muri pre-selection mwazaga mwese mufite talent mukagenda muri abantu 20 navuga ngo n'ahantu hagoranye cyane kugenda muri abantu 20 buri wese akagenda performing mukagarukamo muje gufata ibisubizo bagatora babiri urumva ni ibintu bibabaza cyane bibabaza ku buryo njye nkanjye crew nagiyemo
abakoga bose bari bazwi baririmbira ba Man Martin baba backing iyo baza ko barakoresha ibyene byabo n'iki aho bari gukomeza urumva baragiye bose bararirimba ngiye navuyemo bantuye muri abo 20 ndu wa mbere haza n'undi muhungu undi waririmbaga gakondo urumva ndakubwiye ngo byari bibazo byaramarira n'abantu twazanye bose basubiyeyo bose basubiyeho yo nsigara ndi umwe ngenyine twari crew y'abantu 8 twabaye inshuti nyine kwera byo nyine muri urwo rugendo rwose tubonana umva barasigara ariko umuntu wifata akabango ngo ibintu ngo bizamo bene wabo nyine ibintu birakwabaza bikakwabaza cyangwa se bitewe n'ukuntu ugira abafana benshi bakaba bumva utava mu kintu ubuse ngewe sinagiye the voice kandi numva ndenze byatare bakame indirimbo urumva itajyanye nanjye kuri battles nkaririmba ko nishakiye nkavamo nsa navuga ngo bazanye mu ibyene byabo ngo cyangwa ngo mubarabere ngo umwe ngo yaramukundaga ngo ndi oya ni ibintu byumvikanaga Wow, turi kumwe na Linda rero atwihereye ukuri mba gusa nanone birahari Art Rwanda irahari kandi tunayishimira cyane yafashije abahanzi nubwo twagiye byo tuyishinja nibwo igitangira ntago yahita ikora neza ijana ku ijana nkuko tubyumva cyangwa se ntiyanashimisha abantu bitewe n'uko uruhande rw'umuntu abashaka ko byagenda Linda rero ibyo byose byaragufashije mu by'ukuri ejo bundi rero ugera utya ushyira indirimbo yawe hanze nabonye wanjiye umuziki mu buryo bwawe nyine tu mu buryo bwawe uva kuzajya uririmba indirimbo z'abandi indirimbo yawe yita tuf tuf nuko tuf kubera iki se tuf tuf ni kubera nyine avuga ngo ukuntu nyine ubwana bwanjye bwagenze ya nyine nashaka gusharinga nyine mu buto bwanjye ku bintu byagenze nagize kwando nari kwando undi muntu kuko nyine ku kwirirwa ugendagenda mu bana bagenzi bawe ugataba bakakudiha byose birakurema tu biremuriwe ubungubu yego niki kintu ariko wakoze uri umwana ku buryo ubungubu ujye ukitekereza nawe ukiseka I'm going to go to the house. Kumutumba gutya uca insina ikaba gutya ukayimanukaho cyane narabikoze wigeze wiba ntabwo nigeze niba mu rugo iwacu mu rugo siniye nkora wenda ku kintu gihe n'amafaranga nyine ibintu nk'ibyo ariko nibyo amapera niba imyembe ibijumba nabyo nibyo n'ikigori mama tutashye tubwiye ati mu bisubize turagenda nyine tubijugunya hejuru y'amabati aho turagaruka turamubwira ngo twabasabye imbabazi tubemera ko tufite iby'ubutatu bigakonye hari se gusa ubwana bwacu bwari danje dukina ibyo tureba muri movie abenshi bati bari crazy nanjye nkavuga ntabwo turi lazy twamanuka muri zahudu bati harimo n'abakobwa mubariki bariya barusaze tukikomereza mudu izo sa eza ninjoro komba za ninjoro tufutu za ninjoro futu ya ninjoro depi bya ninjoro kompetisi za ninjoro bati tuf ndagufashe tuf bati tuf nguri yararenga tuf bati tuf uranyibye tuf mutubwire tuf no miss pa tuf ni kutwakinaga tuvuga in me your childhood wow niko twavugaga muri
muri childhood yacu in my childhood eh garinda uti nibyo amapera n'ibigori by'abandi mu bwana indirimbo rero maze kwisohora imaze ibyumweru bitari bicya ariko bitari na byinshi nakeka turiho ni kimwe cya gatatu niba tari cya kane sohotse cya kabiri ntabwo kirimo cya gatatu ahubwo mu cya kabiri hashize icyumweru kimwe n'imezi mike feedback ya tuftuf imezi iti ntacyo twaye urabona hari imbaraga zo gukomeza umuziki ya ubundi se reka nkubwire njye nari kurebwa n'umuntu umwe urumva ikagira comment imwe mu family nari gukomeza ati kubera iki kuko ntugakora ikintu nyine ngo uhite ugarukirizamo hagati urumva ni nka bimwe bavuga ngo nugera ahantu ukabona ntubikoze neza gisubire inyuma ukore neza urebe neza ko ibintu byose wabikoze nk'uko bikwiye wow tuf nanjye naguhaye views yanjye cyane murakoze wanakoze subscribe se cyangwa uhita uyikora yanjye telefone yanjye ndayikwereka mu kanya bimwe byafana ngo urarenze bakakubwira ati urakomerezaho barangiza wamara kugenda ngo yigize abahanzi you know nta subscribe basi genda ukore like ukomentinge usubscribinge mbone kunyemera randemeye nanjye nzakuremere njye nakoze subscribe narana commentinze uraza kubibona cyane namwe mudukurikiye ushobora kujya kuri YouTube ukandika Linda Montez nawe sibyo ya ugakora subscribe ukareba indirimbo ye ukanayisharinga ku nshuti zawe ndetse n'abavandimwe uretse kuri YouTube umuntu akureba nshobora nko kureba nka Linda avati Linda ndamukunze rwose kanze mukorere n'indirimbo kuri YouTube ntago ushobora kukwandikira muri comment ndukaba mwandikira ariko se aho umuntu yakubona mu buryo bworoshye ni wende ni Instagram Facebook sinyizera Instagram nayo hari abantu mana yanjye rwose hari abantu bakeneye kubwiza ukuri hari umuntu hari abantu bahereza abana bakiri batoya ama false hopes bakabizeza biriya nujya kubwira umuntu ikintu ujye ubanza utekereze neza ko icyo kintu uzagishobora right nk'ubu sinafata nk'umuntu sibyo wenda tuvuge nkanjye nasohoye indirimbo ya mbere mbese ngenda ndeba nk'umwana ukunda kuririmba ndavuga ati nge rero maze kuri indirimbo ya mbere nagufasha aho nzagera nkakugezayo nawe nturagira iyo ugera cyangwa se ufite niyo ugera ariko ntago ugusha ku ntego cyangwa se ntago ubwira umuntu nyine ngo uvuge ati mfite iki nzaguha iki uri seriye nyine nujya kuvuga ikintu cyonze uvuge ati iki kintu nzagikora Linda ndumva wagira ngo hari umuntu wakubeshyeye kuri social media ukubeshye ntago navuga ngo hari umuntu wambeshye urumva ariko barabikora cyane nabo barabizi ko babikora numva umuntu akaza cyane cyane abafatirana abakobwa ugasanga arakubwira ati nzagufasha nzagira iki ugasanga umwana yumva yagendera kuri izo false hopes ntago atera imbere ntaki urumva ya mbese ubundi umuntu ajya kukwandikira ngo agufashe agira ngo avuge ati se ibintu ngiye kwemera nzabikora ya naho ubundi ntago njya njajenga book by its cover urumva njye nkujajenga bitewe n'ibyo yavuze n'ibyo utakoze n'ibyo wemera na promise na false promises utanga ubuse none nakubwiye ngo nzagukorera indirimbo wanjajenga uti nka gutya twicaranye narindira nkareba ko uzabikora kandi niba uzanabikora neza tuftuf wayikoreye muri sano entertainment isana tuftuf nayikoze muri studio kwa Kenny Probit noneho nari ndi gupanga gukora clip nyine iri aho gasanzwe mbibwira Alain Sano ko Alain Sano ni inshuti yanjye ni n'umwana mwiza cyane arambwira ati atari ko nagufasha yaramfasha gukora video aritanga bishoboka byose amuza n'abantu n'abanyamakuru yampuje nabo benshi cyane so gushyiraho kuriya rero ntuza logo yabo nuko nyine like yari nka harya babyita ngo iki oya nko kugira
nka remercie Yes, sano natwe reka tumushimire cyane sano komereza aho ngaho gufasha abakobwa bagenzi bawe ndetse n'abasore dawe uje udufashe. Arinda sano rero bamushyize hariya nko kumushimira kuvuga merci. Ubundi nta management ufite cyangwa se nta management ufite. Nta muntu nakuganiriza akubwira ko ashaka kumanaginga se? Barabikora. Barabikora ariko burya management ntabwo ari ikintu umuntu ahubukira. Uko management ushobora kuguteza imbere cyangwa ikagushyira hasi yego bitewe rero n'ibyo mwumvikana nibyo biguha kubona koko ko wakorana nayo management irafasha cyane kuko hari ibintu utabasha gukora wenyine hari kujya ku maradiyo gukora amaclip buri gihe iki sometimes na clip ikaza idasa nk'uko wayishakaga kuko udafite ubushobozi buhagije wifuza kuko udafite abantu like bagusapotinga bigatuma nyine ibintu bya bitagenda neza ariko nanone iyo ugize management imbi irakwangiriza dusoza nicyo usaba abanyarwanda n'abakunzi b'umuziki muri rusange ikintu nsaba abakunzi b'umuziki n'abanyarwanda muri rusange ni ugufashanya no gushyigikirana nk'uko nakomeje kuvuga biba byiza iyo niba ubonye umuntu akoze nabi ntabwo ari ngombwa kumutaranga hanze anga cyangwa muvuge ikibi n'umufana yari afite yigendere biba byiza nyine iyo ugiye ukabimwibwira ukavuga ati wakoze nabi sibyo cyangwa se kora gutya cyangwa se ufite talent reka nguteze imbere sibyo ariko ibintu byo kumera nk'aho turi kurwana muri industry ntabwo ari byiza kamera nk'aho uri nko gukora competition ufite competition irimo ugasanga nk'umuntu ni umuririmbyi kuko ubonye ko yanda akurusha cyangwa se araho azagera kukurusha cyangwa se ufite aho uri ariko ugashaka kumushyira hasi kugira ngo atazazamuka ugume hahandi uri ntabwo ari byiza uramufata ukamuzamura aho azagera ahabwa biti cyangwa grammy nawe uza ufite icyizere ko ejo wundi uzayihabwa kuko ni uko bigenda no mu bihugu byateye imbere bariya bana muri Nigeria Tanzania reba nka nka Diamond ukuntu yateye imbere agasubira inyuma agafasha n'abandi buriya byerekana ko umuntu afite n'ubumuntu rero dufashanye dushyigikirane niba ubona umuntu arenze kuki utamushyigikira kuki utakora subscribe kuki utakora like kuki utareba ibikorwa bye niba ubona koko afite ejo hazaza heza kuki utamushyigikira kuki niba ufite uburyo bwo kuba wateza umuntu imbere kandi ubona ko abikwiriye kuki utabikora ukarindira ko bakwinginga utumye nanabigarukaho kandi twari dushoje hari ikibazo cya promotions ku bihangano byanyu abana mukizamuka bijya bivugwa mu itangazamakuru wowe ntabwo icyo kibazo ujye uhura nacyo ntabwo narenganye itangazamakuru kuko urebye n'impamvu batazikina izo ndirimbo wenda ni uko haba hari ibisabwa tudafite urumva badashyiramo kuko urebye ushobora kuba gukina indirimbo sibyo wenda biba byasaba ko umuntu abijyamo wenda niyo management wenda no gutanga amafaranga arega n'amafaranga arakenerwa sibyo ntitukajye tubeshya ngo uriya ngo yadusabye amafaranga nibyo bibabeshaho niho bungukira sibyo niba yatanga niba tutayafite ubwo nyine tuzarinda igihe tuyabona ariko burya biba byiza iyo nabo bahumirije akavuga ati uyu mwana akeneye support ntabwo bafasha buri muntu wese ubonetse kuko abantu bose binjira no muri muzika siko baririmba neza cyangwa siko dukora neza urumva nanjye nishyiramo ashobora kuba hari umuntu ubona akavuga ati ya mwana wapi nta birenze urumva so ntago nabarenganya ariko burya nitwishyiramo ko tugomba gushyigikirana tugomba gukora uko dushoboye niba uri ahantu ufite levu ugezeho nanjye
ninye nako ninyigezaho nunduri hasi kandi bikwiye numve ko nta kibazo biteye kandi numve ko binesha Ninda ntago nakurekura gutya gusa ngomba kondirimbya indirimbi imwe bakunda gukiri muto cyane mbere y'ukwinjira kuririmba ya indirimbo ndabizi zirahari nyinshi cyereka nunkatira nagerageza n'indya amagambo bihangana rero senza cyo kumva numve ngo ngo mwana aririmbye ngamagambo yacuritse nabivuze nabivuze ko njya kurumba amagambo acuritse mu byihanganira cyo n'indyo giye kuririmbira none ukuntu How can I just let you walk away and what you leave without a trace? And I'm standing taking every breath with you. Ooh, 'cause you're the only one who really knew me at all. So take a look at me now. There's just an empty space that I left it to remind me, just a memory of your face. Just take a look at me now. There's just an empty space that I can lift it to remind me, just a memory of your face, and far away. Yeah, I didn't try to see me, Ego, murakoze.